Ibigo bya Lycée de Ruhango Ikirezi na Emeru TVET School biherereye mu Ruhango birabamenyesha ko bigifite imyanya mu mashami akurikira: Tonkome umwaka wa mbere wa kabiri n'uwa gatatu, Culinary Art level ya mbere ya gatatu ya kane n'iya gatanu, Tourism level ya gatatu ya kane n'iya gatanu, Food and Beverage Services level ya gatatu, Masonry level ya mbere ya gatatu ya kane n'iya gatanu, Auto Transmission and Control System Technology level ya mbere ya gatatu ya kane n'iya gatanu, Accounting level ya gatatu ya kane n'iya gatanu, Computer Application level ya gatatu, Tailoring level ya mbere n'iya gatatu, Hairdressing level ya mbere. Kishaza ku ishuri yitwaje 5,000 n'indangamanota y'umwaka arangije. Ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri 0788366213 cyangwa se 0788235668. Mwana dusura no kuri website ishuri www.apejerwa.aca.rawa. Umurimo ukoze neza utuma batugirira icyizere. Nitwa Habyarimana Eric, abandu umuyobozi w'ishuri rya Lycée de Ruhango ndetse na Emeru Intwari rikorera mu karere ka Ruhango. Uyu munsi mwatanga ibizamini bya pratique, tubwira uko biteguye n'amashami murimo gukoresha. Ibizamini uko biteguye rero kubigaragara biteguye neza, biteguranye ubuhanga kandi biri mu rwego kugira ngo abana bose bakore ikizamini kimwe, icyo twita integrated situation. Abana bose bahawe ikizamini kimwe bivuze ngo bose bafite amahirwe angana, bitandukanye n'ibyo twari tumenyereye ko abana batomboraga ugasanga rushobora kuba bazwi ikizamini cyoroshye, abandi ugasanga ikizamini gishobora kubakomerera. Ariko kuba integrated situation yagizwe imwe, tunashimira cyane Nesa yabigizemo uruhare, bituma byibuze abana bose basaranganya amahirwe, bigatuma no kugira ngo mu mitsindire yabo ukabona yuko ushobora kubashyira mu rwego rumwe. Tombora mbere byari bimeze gute? Bagitombora mbere wasanga batanga ibizamini bitandukanye. Dufata urugero nk'ani iwacu tugira ishami rya Culinary, ishami ry'ubutetsi. Wasanga rero bagiye gutombora ukumva umwe akubwira ati gena tomboye ibi, umwe ugasanga atashe yishimye, undi ugasanga arabikoze n'ibyo kuko ari ikizamini yatomboye, mu by'ukuri ugasanga bidatanga amahirwe amwe. Ariko kuba integrated situation yarahindutse bagatanga ikizamini gisa kuri bose, byabafashije kugira ngo abana bazajye muri conditions zimwe, kandi no mu mitsindire yabo ndahamya neza ko izazamuka kuko bazababajwe kimwe, bamenye ushoboye ko yashoboye kuko babajwe ikizamini kimwe. Mufite amashami angana gute y'imyuga n'ubumenyingiro? Hano dufite amashami 6, uretse ko muri ukuru no munsi hari rimwe ritaragera muri level ya 5, ariryo rya tailoring. Dufite Culinary aribwo butetsi, tukagira Masonry aribwo bwubatsi, tukagira Mechanique aribwo bukanishi bw'imodoka, tukagira Tourisme bijyanye n'ubukerarugendo ndetse n'ubucungamari accountancy. Abo bose baranubwa ngo ikizamini ni kimwe kuri bose cyangwa ni buri shami? Ikizamini kirasa kuri buri shami. Yego, ikizamini cyose kirasa kuri bose kuko nka Culinary babajije ikizamini gisa bose, ndetse na Tourisme arabayo mashami twakiriye hano muri iki kigo. Hari n'abandi bakoreye mu bigo bitandukanye ariko nabo babajije ikizamini kimwe kuri bose. Ni kushura kangahe bakora ikizamini abo ngabo b'ubumenyingiro? Ubumenyingiro kuva muri 2006 ishuri rya Lycée de Ruhango ritangira kugeza na magingo aya ngaya nibwo bimaze kuba nko ku nshuro ya 15 turimo gukora ibizamini ngiro. 15? Yego. Imitsindire imeze ite? Mu busanzwe imitsindire twari dusanzwe dutsindisha na kwijana ari mu mashami ya Masonry, tugatsindisha na kwijana muri accountancy ndetse n'ijana kwijana muri Culinary n'ahandi. Kubigaragara kubijyanye n'imitsindire hano mu kigo cyacu nta bibazo twari dufite, ndetse umwaka ushize niyo twatangije ishami rya Mechanique, nabo hatsinzwe umwana umwe. Urumva ko ari no gutangira, ariko ubu turahamya neza yuko dufite icyizere dukurikije ko twabateguye ko bose bazatsinda muri ubwijana kwijana. Abinje muri pratique bangana iki, abagize amahirwe yo gukora? Abanyeshuri bangana iki? Bani wacu dufite abanyeshuri 300 abarimo gukorera iwacu hano muri iki kigo baturuka muri iri shuri ryacu. Culinary dufite 117, Tourisme tukagira 47. Bivuze mu giteranyo bose dufite abanyeshuri 164 bari gukorera hano kandi biga hano muri iki kigo. Icyizere dufite nubwo Covid yaturogoyeho gato bigatuma abana bahagarika kwiga amezi 7, ariko iki gihembwe cya kabiri cyabaye kirekire, hari byinshi twakoze. Hari nacyo dushobora kwishimira yuko mu mezi 5 yashize twize dukoresheje imbaraga nyinshi, bituma na magingo aho tuvugana twagiye muri pratique dusa nuko twashoje ibijyanye n'amasomo yo mu ishuri. Twari tumaze iminsi n'ubundi dukora ibizamini ngiro mu kigo, ugasanga barimo kwitoza kugira ngo twitegure ikizamini cya leta muri ibizamini ngiro. Bivuze ngo rero bikizere ni cyinshi cyane ko abana bazitwara neza kuko twabonye igihe gihagije cyo kwiga ari n'amateori n'amapratique. Ubu twanabigeranye ko tusa nuko twize amezi 8 mu gihe kimwe. Bisobanura ngo rero nicyo cyizere dufite, kandi ndabizi neza ko Covid ntacyo yaduhungabanijeho,
muzanayibona no mu mitsinde mfite icyizere ko tuzatsinda mu rwego rw'ijana ku ijana. Amamodire yose mwarayarangiye? Yes, modire zose zararangiye, ubu nta n'imwe isigaye, niyo mpamvu ubona yuko twinjiye mu kizamini nta n'ubwo badufite. Abana bakoze internship bayikorera ku ishuri kandi bari basanzwe bajya kuyikorera ahandi. Internship bakoze hano byari bimeze gute kugira ngo bavuge ati internship yabere hano mu kigo cya se kandi ari ibintu bibayeho bwa mbere, mwabyitwayemo gute kugeza aho abana bakora internship hano mu ishuri? Nahera ku bana biga mu ishami ry'ubwubatsi kuko bagize uruhare kugira ngo twubake uruzitiro rw'ishuri. Hari uruzitiro dufite twubatse, mushobora no kuza kurutsura mukarureba kuko ikigaragara niho bakora ibintu bishobora kugenda bikagaragara. Hari n'abandi bagiye bakora ibikorwa bitandukanye ariko by'umwihariko abubatsi kuko bafite n'icyo basigiye hano mu kigo, nkeka nabo n'igihe azagaruka mu myaka 10 cyangwa se 20 yararangije aze no gukora hano ari umukozi, azibuka yuko urwo ruzitiro yagize uruhare kugira ngo rwubake. Bisobanura ngo rero ku bwanjye ahubwo iyi internship yagikorerwa mu kigo, byibuze igice kimwe kigakorerwa ku ishuri, ikindi kigakorerwa hanze kuko hari ibyo bagiramo uruhare kugira ngo ishuri ubwaryo naryo igire ibyo byunguka. Imbogamizi mwahuye nazo ni izihe? Nkamwe nimwe muyoboye ikigo mwavuga ngo twahuye n'iki kibazo ariko twacyitwayemo gutyo ni iki cyane? Imbogamizi zisa ariko ari ntazo, ariko ugiye kureba usanga yari imihini mishya kugira ngo dukoreshe abana internship. Twakoze inama nyinshi, byadusabe gutegura cyane kuko batubwiye ko internship zizabera mu bigo zikamara iminsi 18, nta kindi batubwiye kigomba gukorwa. Bivuze ngo rero nitwe twicaye hamwe dushyiraho uburyo bwo kugira ngo dukore ubwo buryo bwo kwimenyereza umwuga mu kigo, ariko mu by'ukuri ntabwo bigeze badefinisa yuko mushobora gukora ibi n'ibi n'ibi. Ubwo rero turifuza yuko n'ubutaha bazaduha byuzuye, batubwira ati muzakora ibi n'ibi n'ibi n'ibi, bityo bidufashe kugira ngo abana bazabashe kumenya ibyo babashe gukora, kuko ushobora gusanga nkatwe ari byo twakoze dukurikije modire twabonye ugasanga ntibisa n'iby'ahandi. Ariko mu by'ukuri ku bwanjye nshyigikiye cyane yuko internship igice kimwe cyakorerwa mu kigo, ikindi kigakorerwa hanze y'ikigo, bakajya kureba uko hanze hifashe ku isoko ry'umurimo. Iki ni cyo cya nyuma, ikizamini cya pratique nicyo cya nyuma? Ikizamini bya pratique no munsi niyo byatangiye. Nkatwe by'umwihariko muri iki kigo dufite iminsi 10 yo gukora ikizamini muri ishami rya Karinari n'iminsi 7 yo gukora muri tourisme. Abandi comptabilité n'abandi? Comptabilité bafite iminsi 5, masoneri bakagira iminsi 5 na mécanique bakagira iminsi 7. Bizaba birangiye no kuba nta kindi bazabazwa? Ibisigaye tuzategeza ku itariki 20 z'ukwezi kwa 7 niyo bazatangira ibizamini byo kwandika, ariko tuzaba dushoje by'umwihariko mu bizamini ngiro. Murakoze. Amazina ni Kwizera Arsene, niga mu gatatu ibijyanye no guteka. Yego. Uyu munsi mu kizamini wabyakiriye ute? Se witeguye gute guhangana na pratique y'uyu munsi? Uyu munsi ni umunsi nari ntegereje mu buzima bwanjye, aho ngiye kugaragaza ibyo nize imyaka 3 maze niga, nakugwa nine kubera na covid. Twize byinshi mu gihe twamaze hano, so ikizamini cyishimiye niyo hantu heza kugaragariza ibyo nize muri na myaka yose. Ubumenyi wagiye kubushyira mu bikorwa. Ntabwo bufite? Ntabwo. Kubera iki? Kubera ko ikigo cyacu bakoze pratique zihagije, twiteguye examen ku buryo buhagije. Ikintu cya mbere baturinze, batumazemo ikintu cyitwa ubwoba, kuko abatu supervisinga ni abarimu kandi turahorana. Ibyo dukora ni ibintu twagiye dukora amapratique menshi muri kino kigo, rero ntabwo dukwiye kugira, kuko nuko wenda bihabwa izina ry'ikizamini cya leta, naho ubundi ibyo dukora ni ibisanzwe tuba twarabikoze. Umuceri abenshi bawuze ku izina ry'ipira, tugiye guteka n'isosi yitwa curry sauce. Ni ukuvuga ngo ikintu kibanze mu guteka dukora icyo bita mise en place. Nawe nujya guteka mu rugo rwawe, ikintu cya mbere uzitaho ni mise en place. Mise en place ngo ni iki? Mise en place ni ugutunganya ibintu ugiye guteka. Gutunganya ugiye guteka kuvuga ngo wenda muri iyi sauce nimba ari bujyemo ibitunguru, hajyamo wenda poivro, hakajyamo amavuta, kubanza kubyegeranya kugira ngo hatagira ikintu uza kwibagirwa. So iyo mise en place ivuyeho, wegeranyije ibyo twita ingredients, ni ibyo tuba turi gukoresha duteka n'ibikoresho tubyita equipments. Ni ukuvuga ngo byose biba bikwegereye, wowe icyo ukora ni ugufata ushyiramo. Akamaro ka mise en place ntabwo ari nka kwa kundi nshobora gukata igitunguru, nkirukanka nkajya kuzana urunyanya, nkirukanka nkajya kuzana amavuta,
kwirukanka nkajya kuzana ikindi, hari igihe nshobora kujya kuzana ikindi ngasanga ikindi kirashiririye, ariko iyo twakoze mise en place ni ukuvuga ngo byose tuba tubifite tugahita tubiteka bitagusabye gushirira. ikintu kigutwara amasaha menshi urimo kugitegura no kugihisha ni ikihe? ubundi mu gikoni ibintu bitwara amasaha menshi ni ibintu bijyanye n'ifuti. Nibyo bintu bitwara amasaha menshi kuko bigusaba gukora igipondo, ukakireka igipondo kikabyimba, wamara kugikora ukagishyushya twita proofing, wamara kugiprofinga akagira igihe cyo kugibekinga, urumva bitwara igihe. Ariko nk'ibi ngibi by'imiceri byo ni ibintu ukora bigaturika kukarya. Gira message usanga ku bantu bagisuzugura amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro, n'ibyo guteka nk'ibi bakabiharira nk'abakobwa igitsina gore. Gira message ubaha. harimo na papa wanjye nawe nza kubyiga yumvaga nakwiga ubukanishi bw'imodoka, ariko mubwira ko passion yanjye ari guteka. Rero abantu bagisuzugura guteka, niba usuzugura guteka ibyo byose watakibuka kandi warariye waryohewe. Rero umuntu wagize uruhare kugira ngo uryohere, uwo nguwo aba ari njyewe. Rero guteka ntabwo ari iby'abakobwa gusa, cyane ko numva ko ari iby'abakobwa cyane, ari iby'abakobwa gusa ntabwo nzi ikintu yitwara. Ko guteka bisaba imbaraga, ubundi bisaba imbaraga. Hari igihe nk'ubu dushobora kwakira nk'abantu nk'igihumbi cyangwa abantu 500. ubwo urumva umuceri w'abantu 500 ukuntu uzaba ungana, umuceri w'ubukwe bwose ukuntu uzaba ungana. Rero ntabwo guteka ari iby'abakobwa gusa, abantu ahubwo batangire babyige ko ni ikintu kitarangira. Umuntu uzamara iminsi 2 atararya, uwo nguwo azaze abimbwiye. Nk'uko dukenera kurya ni nako dukenera guteka, kandi uko dukenera guteka dukenera umutesi. Rero abantu bagisuzugura guteka, sinzi hari ikintu nyine ubwo batari bamenye. Cyangwa se niba ukizugura guteka uzanumve neza umutekere wumva ibyiza byo guteka. Mwakoze nawe. Duftimana Liliane. Wiga mu mwaka kangahe? Niga mu wa gatandatu. Mu gatandatu. Ibijyanye n'ubukerarugendo. Yego. Lycée d'Orhang Kirezi. Ucyumva ibizamini bya pratique, wumvaga umutima wawe umeze gute? Uyu munsi wabitangiye tugereranyije uko byari bimeze mbere ukibyumva n'uyu munsi wabitangiye. Iyo bakubwira ati pratique wumva ubwoba, kuko hari ibintu byinshi nyine uvuga ati bashaka kuzambaza biriya, wenda ukumva ntabwo ubizi bitewe nyine n'uburyo wenda uba wize, cyangwa se wiga ukumva nagufata neza. Gusa iyo wenda batangiye nyine pratique wumva nta kibazo nyine ufitemo, nyine bitewe n'uko uba winjiyemo n'ubundi bugikorwa uba ugikora ugishatse uko ari icyawe. Nkunda inyamaswa. Gute nyine bidushushanyiriza? Impamvu nkunda inyamaswa, ibintu byo gutembera cyane nabikundaga. Yagoye nyine umwana akundaga kugenda iki, ako mbere ntago narahisemo nyine ubukerarugendo. Ako nyine kwa gutembera cyane nabonaga inyamaswa, cyane cyane inyoni nkazikunda, numva ni ibintu byiza nyine, numva rangiza ubushake bwo kuba umutourism. Ubu ngubu nurangiza urateganya gukora iki? Uzakomeza kaminuza, uzahita waka akazi? Bizaterwa, ariko nyine mbonye nk'akazi najya nkora wenda naniga. Ako cyane cyane muri kaminuza ndumva kwiga forest, ibintu bijyanye n'amashyamba muri Nyungwe. Nibyo bintu numva ngende ku shami twiga, cyane cyane nyine pratique, ibintu byo kugenda ni ibintu kabisa muri iki kigo ubona bitabira. Kuko ahenshi nyine twagiye nko muri Nyungwe mu Kagera, niho hantu h'ingenzi cyane haba inyamaswa. Twaragiye nyine muri iki kigo batwitaho mu bintu bijyanye nyine na pratique, gukora nyine ibintu byo muri tabiri imbere y'abapanu, ibintu nk'ibyo nyine. Ubu wasuye izihe parike mu Rwanda? Nyungwe, Akagera,
volcano impamvu tutahagiye twari kuhajya impamvu ni uko korona nyine yajemo biba ngombwa ko tutahajya ariko pariki zo twagiye muri Nyungwe no mu Akagera wabonye izihe nyamaswa utari uzi wabonye bwa mbere? harimo izitwa big five animals ni inyamaswa z'inkazi nizo cyane cyane twabonye n'izihe nka lion, intare, leopard, tubonamo dinosaurs, elephant nyine elephant ariko niyo yanangaje cyane bitewe n'umutonzi wayo ikoresha ibyo bintu byatumye nyine inzovu. Wabonye bimeze bite? Nabonye ari nziza ariko bitewe n'uburyo nyine bimeze ariko iyo ari shy cyangwa nyine kwa kundi iba yagize nk'umujinya ikazamura amatwi ibyo bintu byanangaje. wumva se mu buzima bwawe nurangiza ku ishuri wumva nyine uzabikomeza wumva bizagenda gute? Numva bikunze cyane nkumva nabikomeza kuko nshaka kugenda ngo mu bindi bihugu byo hanze nkamenya uburyo nabyo biba bimeze n'inyamaswa zo uburyo ziba zitwara nk'izo mu Rwanda wenda ibyo bintu mbashaka. Umusaruro witezeho mu masomo wize hano mba numva umusaruro nyine nezeho hano hari igihe banadufasha nyine mu bintu byo kugira gukora bakaguha wenda nka kampani bakavuga ati genda ukore muri iyi kampani runaka noneho turebe ko ibintu bigenda bizamuka. Iyo wabonye upafominga neza bitewe n'ikigo wizamo cyangwa se puratike wakoze nabwo nyine bakugira ishema bakavuga ati umwana yanakorana hano nyine natwe nyine bikaduhesha ishema kuko ibintu byose nyine babitugeramo. Ni ukuvuga ngo muri puratike wumva ubashize ubwoba? Byashize cyane gusa nyine njya gukora numvaga ntabwo mfite ariko iyo batangiye ibibazo wumva ufite ubwoba ariko nyine iyo ubwivanyemo wumva nta kibazo nyine nta kibazo uba ufite. teori se yiteguye gute? Niyo ubu ngiye gutangira nyine nirwo rugamba ngiye gutangira gusa iyo wakoze puratike burya na teori ntabwo ijya ikunanira. Urakoze cyane. Namwe murakoze. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Harerimana Emmanuel nkaba ndi umunyeshuri muri Lycée de Ruhango Ikirezi ishami ry'ubukerarugendo ariyo tourism. Mwatubwira muri make ese ishami ry'ubukerarugendo bivuga iki? Ubundi iyo bavuze ubukerarugendo cyangwa se tourism ubundi bivuga gukora urugendo runaka ugiye mu mpamvu zitandukanye za buri munsi. Urugero umuntu ashobora kuva hano akazajya kwivuriza nko mu Buhinde, ubwo ni ubukerarugendo ari gukora. Ikindi umuntu ashobora gukora kujya gutraveringa cyangwa se agakora ubukerarugendo ku mpamvu za business, ubwo ni ubukerarugendo ari gukora. So ubukerarugendo bivuze kugenda ku mpamvu runaka ariko zitarengeje umwaka cyangwa se zitari munsi y'amasaha 28. Igikorwa tuvuyemo cyo ni igikorwa kiri ku rwego rw'igihugu, ni igikorwa cyari kituraje ishinga nk'abanyeshuri bari gusoza umwaka w'amashuri yisumbuye. Icyo gikorwa nta kindi ni igikorwa cya puratike. Ibizamini bya puratike byateguwe bite? Ese nta bindi bizamini bya teori muzakora? Ni ibi byonyine birahagije? Nk'ibisanzwe ibizamini twebwe tubikora mu buryo bubiri, hari ibizamini bya puratike hari n'ibizamini bya teori. So iki ni ikizamini cya puratike ku rwanjye ruhare nsoje, hari n'abandi bagikora ariko ikizamini cya teori nacyo turacyiteguye ku buryo bwose bushoboka. Hanyuma tugusanze hano koko usohotse mu kizamini cya puratike, aha hantu turi ni hehe? Aha ngaha turi ni mu kigo cya Lycée de Ruhango Ikirezi. Iyi ni parike yateganyijwe ku banyeshuri biga tourism. Iyi ngiyi idufasha rero buri kuwa gatanu tugira umunsi ariwo kuwa gatanu wihariye wo kuza tukiga ku by'ubukerarugendo ariko mu buryo bwa puratike nanone. So iyi parike rero ni nacyo yabereyeho, ni nacyo yateganyirijwe, ni nayo mpamvu munsanze aha ngaha mvuye mu kizamini cya puratike. Emmanuel, kubera iki mwahisemo kwiga tourism? Ibyo ngibyo byo byajyanye n'inzozi zanjye nkiri mutoya, cyane cyane nkiga muri troncome cyangwa se O level. Inzozi zanjye zari ukumenya nkanasobanukirwa isi ntuyemo. So ubukerarugendo rero ibikorwa bya buri munsi abantu bakora
biri mu bukerarugendo, ni igice cy'ubukerarugendo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, so nk'uko nabisobanuye haraguru. So ubukerarugendo mu by'ukuri ngewe nifuzaga kumenya, nkamenya igihugu cyacu gifite ibihe bintu by'ingenzi byakurura ba mukerarugendo. Naje kugera ku nzozi zanjye rero, kuza kwiga muri kino kigo byaramfashije cyane, bituma menya ubukerarugendo ni iki ku rwego rw'isi, ku rwego rwa Afurika no ku rwego rw'igihugu. Murakoze cyane. Mu rugendo rutari rworoshye, watangiye kwiga hano mu mwaka wa 4, mu wa 5 ugera mu wa 6. By'umwihariko hari icyorezo cya coronavirus cyaje gutuma amashuri atagenda neza, haba igihe amashuri yaje gufunga. Ese hari imbogamizi mwaba mwarahuye nazo muri icyo gihe bishobora kubafekita no ku mitsindire yo mu kizamini cya leta? Nakubeshya, icyo kibazo cyo umuntu akirengagije yaba yirengagije ibintu byinshi cyane. Ku rwego rw'igihugu, ubukerarugendo, segment y'ubukerarugendo yarahombye cyane, ko dufite ingaruka nyinshi za COVID-19 nk'abanyeshuri. Abanyeshuri urabizi, ingaruka ya mbere twese twicuza ni ukuba twarabaye nk'aho twasibiye umwaka twagombaga kurangirizamo amashuri, ntabwo ariwo turi kurangirizamo amashuri. So COVID-19 rero iyo ni ingaruka ya mbere kuri njyewe yankoreye. So ikindi nk'ubu ngubu COVID-19 ibintu iri gukora, nkeka ko biri gutera ingaruka mu mitsindire cyangwa se mu mikorere yacu y'amashuri yacu. Nk'ubu ngubu habayeho ibyo nakita nka variations of the exams, ku buryo nk'umunyeshuri yitegura ngo uyu munsi arakora iki, ejo ntaba ari cyo akora. So ibyo ngibyo nabyo rero biri mu ngaruka za COVID-19 twagiye duhura nabyo. Sinzi ukuntu nabikubwira kugira ngo ubashe kubyumva, ariko ni ingaruka zigaragara mu buryo bugaragara cyane. Tugusanze wambaye uyu mwambaro umeze neza cyane, kubera icyo ari wowe wahisemo kwambara? Ego, murakoze. Ubundi uyu mwambaro bawita tour uniform, cyangwa se umwambaro ugomba kwambarwa uri gukora urugendo shuri, especially nk'umugayidi. Uyu ni umwambaro wambara abagide cyangwa se abantu bayobora abakerarugendo babajyana ku byiza nyaburanga. So bivuze ngo rero uyu mwambaro, impamvu mwambaye uyu munsi by'umwihariko, nakoze nk'umugide, nakoze pratique yanjye nk'umugide. So nagombaga kwambara rero uyu mwambaro gutya mumbona, ingofero, byose kugira ngo bibashe kugenda neza kandi ngaragare neza nk'umugide. Ni ukuvuga ngo iyo nza kuba ntambaye nk'umugide byari kuba ari ikibazo, ko amanota yo kuba nujuje ibyangombwa nk'umugide ntayo nari kuza kubona. Ariko bitewe n'uburyo nambaye, ni ibintu bigaragara ko amanota yo kuba umugide nayatsindiye bitewe n'uburyo nayo nambaye n'uburyo na performinze ibikorwa byanjye nagombaga kuba ndimo ndakora. Hanyuma nk'umunyeshuri usoje amasomo muri Lycée de Ruhango Ikirezi, ni ubuhe butumwa ushobora kugenera abandi banyeshuri bagenzi bawe bari mu bizamini bya politike ndetse n'ababyeyi muri rusange? Murakoze ku kibazo cyiza mumbajije. Mpere ku banyeshuri bagenzi banjye, turi gusoza umwaka w'amashuri yisumbuye. So nk'ibisanzwe turacyafite byinshi byo gukora, ni ingamba twihaye, ni intego twihaye, ibyo byose tugomba kubigeraho. Kugira cyane cyane abagikora ibizame, ndabifuriza kugira confidence. Ibizame bya pratique ndabifuriza kugira confidence, ubundi ukavuga icyo uzi ku bukerarugendo. Ikindi navuga ni uko mugomba kwitegura teori ni ikizame cyo kwandika, ari nacyo kizame kizasoza amashuri yacu yisumbuye. So ndabifuriza gukomeza mugira imbaraga nyinshi cyane mu kazi twese turimo turakora. Then reka ku rundi ruhare nshimira ababyeyi ni abantu b'ingenzi cyane ngiye mfata, sinzi ukuntu nabisobanura, niyo ngiye kubivuga emosiyo ziraza, ariko umubyeyi yumve ko ahari mushimiye, aba ari umubyeyi wanjye, aba ari umubyeyi wa mugenzi wanjye, ndabashimiye ku ruhare mugira kugira ngo turangize amashuri yacu. Ikindi ndashimira ubuyobozi bwa Lycée de Ruhango Ikirezi, ntako butagira kuko ngeyo ndebye nk'ibindi bigo cyangwa nkaganira n'abandi banyeshuri ku byerekeranye n'ingendo shuri, biragoye kugira ngo umunyeshuri akubwire ngo dukora trip nk'izo dukora aha ngaha. So
ibyo byose tubifashwamo n'ikigo cyacu cyita kuri ibyo bintu nyine, kuko ibindi bigo urumva hari igihe baba batabyitayeho, ariko twebwe by'umwihariko ndashimira abayobozi b'ikigo bahedenzwe na Directeur General Rwemayire, ndamushimira cyane, batugejeje kuri byinshi. By'umwihariko ngewe ndarangije amashuri yanjye yisumbuye, ndashimira by'umwihariko ibyo nagezeho mu bukerarugendo, nahuye n'ibyo nashakaga. Murakoze, Imana ibamugishe. Tuyishimire, nkaba ndi umurezi muri Lycée de Ruhango Ikirezi mu ishami ry'ubutetsi, mu ndimi z'amahanga bakunda kwita Culinary Art. Tukaba turi mu gikorwa cyo kwasesinga examen national zirangiza umwaka. Muri make Culinary Art ni ibijyanye n'igikoni, ubwo dusangamo iby'ubutetsi cyane cyane n'ibyo tubandaho twigisha, tukabigisha guteka, gukora imigati itandukanye, gukora amasalade atandukanye, ndetse n'isuku n'isukura byo mu gikoni, nk'uko twafata neza abakiriya kugira ngo badakomplayininga cyangwa se batavuga ngo twabahaye ibitari byo, kubera ko tubikora kuko twagize kandi neza. Batubwiye ko murimo gukosora ibizamini bya pulasitike koko ku banyeshuri barimo barasoza amasomo yabo, by'umwihariko mu ishami rya Culinary Art nk'uko mwabitubwiye. Hanyuma ni ibiki murimo kugenderaho mu gutanga amanota ku banyeshuri? Ikintu tugenderaho dukosora cyangwa twasesinga abana, tuba dufite integrated situation. Integrated situation ni task ya buri mwana afata akajya areba iyo task yahawe akayikora, then natwe tukajya tugenda tumwasesinga, tukareba kuri process, kuri product, the some relevancy, the hygiene and safety, ndetse tukanamubaza oral question. Ntabwo twamubaza practice gusa, tunamubaza ibibazo byo kuvuga kugira ngo tubone uko tumuha amanota. Niyo twifashisha bita integrated question. Murakoze, nitwa Jean Gironsanga, ndi umukozi muri Lycée de Ruhango Ikirezi, ndi umwe mu barezi barera abana ariko tubigisha iby'ubumenyingiro mu bigendanye n'ubutetsi, ariko aka kanya murimo kumbona aha ngaha ndi umwe mu barimo gufasha abana mu gukora ibizamini bya leta bigendanye na pulatike muri Culinary Art cyangwa se mu butetsi. Mwadusobanurira Culinary Art mu magambo makeya, umuntu utumva ijambo Culinary Art muri makeya mwadusobanurira bisobanura iki? Yego, Culinary Art kera ubundi bayitaga hotel operation cyangwa se uburyo hoteli ikora cyangwa se ubugendanye n'ubutetsi niko navuga, ariko ni ubumenyingiro bugendanye no gutegura amafunguro agenewe abantu, haba wowe, haba ngewe, haba n'undi mukiriya, kugira ngo abantu bagire ubuzima bwiza. Mubona ibizamini ngiro bizwi nka pulatike hari icyo byungura ku ireme ry'uburezi? Cyane rwose, cyane byungura ku ireme ry'uburezi kubera ino mpamvu. Buriya iyo umwana yize ubumenyingiro hano hanze, na leta ubwayo idushishikariza kwihangira imirimo. Iyo umwana arangije hano amaze kwiga ashobora kugenda kwihangira business bitewe n'ibyo yize. Reka tuvuge umwana ashobora gusohoka hanze akihangira boulangerie cyangwa se ibintu bigendanye no gukora ibiva mu ifarini, kandi uwo mwana agatera imbere nk'uko hano tubimwigisha. Ashobora kugenda agakora resitora hano tumwigisha gutegura amafunguro atandukanye. Azagenda rero akompete na wa wundi utarabyize, kubera yuko uyu nguyu aba azi gutegura, aba azi gukora isuku, aba azi gutegura amafunguro neza kurenza wa wundi utarigeze ubyiga. Reka twinjire mu gikorwa cy'uyu munsi. Igikorwa murimo cyateguwe na NESA, ni ibizamini bya pulatike ndetse bikaba n'ibizamini bya leta ku banyeshuri basoza. Ni ibiki mugenderaho mukosora cyangwa se mutanga amanota kuri aba banyeshuri? NESA yaduhaye uburyo tugenderaho, dufite uburyo butanu tugenderaho. Mu rurimi rw'icyongereza hari icyo bita quality of process. Iyo ni uburyo bwa mbere, iyo bita criteria ya mbere tugendera. Quality of process nta kindi ni ukureba ese uyu mukandida, uyu munyeshuri urimo gukora kino kizamini yakoze neza ibyo bintu.
nk'ubu ngubu barimo gukora icyo bita panike. Panike nk'uko mubyumva harimo ipanu pani. Rero ugomba kubanza ukareba ese iyo panu koko yayihisemo neza. Ikindi cya kabiri tugendera uburyo yahisemo ingredient. Ariko utwo ngutwo ndimo gukubwira turi mu cyo bita character of process. Hari noneho na character of product. Noneho iyo produit yakoze nk'uko twabibabwiye ni culinary art, ni uguhanga icyo gikorwa yakoze cyasohotse kimeze gute, cyagaragaye muzi yuko burya ibiryo biri ku isahane uko bigaragara, uko bishyizwe ku isahane nicyo gituma uburyo bifasha umukiriya cyangwa se undi muntu ugiye kubirya kugira ngo aryoherwe. Ikindi tugendera ku cyo bita safety ni uburyo bugendanye na securities. Umwana nk'aha ngaha haba harimo insida nyinshi ashobora gukora, ashobora gukata akitema, ashobora kugira ikindi kintu runaka kikamubaho. Icyo gihe rero nabyo tubigenderaho. Uyu mwana azi gukata neza, uyu mwana azi kugenza gute, ibyo byose tureba n'icyo bita hygiene, isuku. Buriya isuku twebwe mu gikoni tubita nk'aho ari umutima wacu. Utafite isuku wateka ibiryo bikwica abantu benshi, sibyo? Rero ibyo byose nagiye mbabwira ni ibyo tugenderaho dutanga amanota. Nk'uko mubibona ahangaha tuba dufite fishi, twebwe nk'umwasesa cyangwa se ushinzwe gutanga amanota, tugenda ducekinga tureba umwana yakoze iki, uwagikoze tukamuha yesi, utagikoze tukamuha no. Mutubwiye ibyo mugenderaho mutanga amanota, hanyuma ku ruhande rw'abanyeshuri murabona barimo kubyitwaramo bate? Buriya tukagenda hanze urugero, abo tumaze gukoresha rwose barimo gukora neza, urabona yuko babyiteguye, ariko cyane rwose tunashimira cyane lise, bitewe n'ibikoresho bihari, bitewe n'uburyo barimo guhabwa ibintu kare, barimo gukora neza cyane. Mukomeje ku kijyanye n'ibikoresho, mwatubwira nk'umurezi urera mu ishuri rya Lycée de Ruhango Ikirezi, ibikoresho bimeze bite? Murakoze cyane kuri icyo kibazo. Nawe nk'umunyamakuru wadusuye uribonera, n'abandi bantu bagenda badusura baribonera. Nko muri Lycée de Ruhango Ikirezi dufite ibikoni bine bya culinary art. Ibyo bikoni byose birokipe ku bikoresho byose, amafuru, amasitove, amasafuriya, ibiki byose birokipe, biri full, ku buryo buri cyumweru buri class igomba gukora pratique buri cyumweru. Ni ukuvuga ngo nimba class no munsi yakoze ku cyumweru gitaha izongera ikore, no mu kindi cyumweru izongera ikore. Buri gihe rero urumva ibikoni byacu kubera yuko bifite ibikoresho byiza duhora tunabikoresha. Buriya ntabwo wakora pratique udafite ibikoresho. Kugeza ubu ngubu ibikoresho turabifite 100% kubera ko umukandidate aba afite ishyiga rye, aba afite situation ye akoreraho ndetse na ingredient zihagije kugira ngo dukoreshe igihe neza. Umunsi mukoresha nk'abanyeshuri bangahe? Umunsi dukoresha abana 16. No mu bigaragara n'abanyeshuri turimo gukoresha nabo barabigaragaza, kuko urabona umunyeshuri azi gukoresha igikoresho runaka. Harimo n'ibikoresho hano dufite utanabona no mu mahoteli amwe n'amwe, ariko ahangaha bikaba bihari. Tunashimira Lycée de Ruhango. Tugereranyije n'abandi banyeshuri ku isoko ry'umurimo, kugeza ubu ngubu abana barangije mbere y'iyi 2021 nibura nka 90% baba bafite aho bakorera, bamwe bafite bizinesi zabo, abandi bakora mu mahoteli atandukanye, abandi bavuyemo abarezi. Ku isoko ry'umurimo twumva nta kibazo kubera ko ireme ry'uburezi turarifite, abana baba bashoboye, bajya mu bizamini bakabitsinda bya interview ndetse na theory, ugasanga abana nibura ikigero cya 90 baba bafite akazi bikorera cyangwa bakorera mu mahoteli atandukanye ndetse no mu burezi. Ubutumwa nagenera bari mu bizamini bya leta ni ukubikora bashyizeho umwete, bagakoresha igihe neza kandi bakumva ko ibyo bakora bibarimo. Ntabwo ari ukuvuga ngo reka nkore ikizamini cya leta, oya akore bimurimo, kuko iyi final product n'ubundi nizazinda zifashisha ageze hanze ku isoko ry'umurimo kugira ngo abashe guhaza abakiriya bazamugana. Ikindi nabwira ku ruhande rw'ababyeyi, kumva bashishikariza abana babo kwiga ikintu kijyanye n'igikoni cyangwa se culinary art,
kubera ko bibafasha buri munsi mu buzima busanzwe. Ashobora kwikorera ayo bizinesi ye ku ruhande rwe, cyangwa se akaba yakwigisha n'abandi, cyangwa se agakorera amahoteli. barimo gukora puratike ariko nk'uko bakunda iyi sekisiyo cyangwa se iyi fakulite bajemo bakomeze banayikunde kandi bakore bumva nta bwoba. Amanota amanota atangwa n'abantu kandi biterwa, umuntu ajya kumuha amanota bitewe n'ibyo yakoze. Ubwoba rero nicyo kintu cya mbere cyica ibintu. Iyo umwana yagize ubwoba direct ibintu akora arabyica, ariko iyo umwana atigeze agira ubwoba ibyo akora abikora ari confidence, akanabikora kandi neza. Rero nibagira ubwoba kandi nanabagira inama kugira ngo nibasohoka ahangaha muri lycée de Ruhango cyangwa se mu kindi kigo kirimo gukorera hano, kuko harimo n'ibindi bigo bitandukanye birimo gukorera hano, bazasohoke bumva bashaka kwihangira imirimo, n'abanyarwanda ababyeyi barerera muri lycée de Ruhango ndetse n'ibindi bigo muri rusange bagerageze bafashe abana kugira ngo abana bashyire mu ngiro ibyo biga. Murakoze cyane. Njye nitwa Sindayiga François, mpagarariye trade ya Culinary Arts hano muri iki kigo cya lycée de Ruhango Ikirezi, ariyo centre yo gukoreramo. Nkaba naje rero ndi trade coordinator wa Culinary Arts, abanyeshuri bize ibyo guteka n'ibyo bahagarariye muri iki kigo. Nkaba naje ngira ngo bakore ikizamini bagikore neza kandi bagikore ku masaha bagenewe. Ubundi bagenerwa amasaha 3, bagakora icyo bita integrated situation, bakayirangiza ku masaha. Hanyuma amasaha yarangira bakakora icyo bita dressing no gutestinga, bakarangiza bagataha. Rero muri rusange ndabona ibikorwa bigenda neza kuva ku wa mbere kugera uyu munsi bikoze neza. Barakora ikizamini bakakirangiza ku masaha bagenewe 3, bagasoza kandi bagomba kuza bambaye nk'uko babigenewe, ndetse bagakora nk'uko bisabwa. Ubwo rero ndumva nta kindi kibazo kiri kuvukamo ikibazo. Akora abantu 16 ku munsi, bagasoza ku masaha bagenewe, barangiza bagataha, tugakoresha indi gurupe ku munsi ukurikiraho. Tukaba turi gukorana rero no mu mapano abiri, ubwo ni ukuvuga ibikoni bibiri. Igikoni kimwe kiba kirimo 16, ikindi kirimo 16, akaba ariyo pano tuba turi gukoresha. Dukoresha ebyiri hano ku munsi kugeza igihe bizasoreza. Bikaba byaratangiye ku itariki ya 14, bikazasoza wa gatanu w'igitaha, aribwo tuzaba dusoje gukoresha puratike zigenwe muri Culinary Arts. Murakoze cyane. Hanyuma mugereranije n'imyaka yatambutse, ibizamini bya puratike by'umwaka ese byaba byarateguwe bite? Ugereranyije na puratike z'imyaka ishize yabaga ari abanyeshuri barangije muri senior 6, bakaza barize ibintu byose, barize icyo bitaga hotel operation. Hanyuma bakaza babikora byose bakurikije department za hoteli, aribyo F&B, food and beverage service, culinary food production. Niyo masomo bakoraga, bakayakora mu kizamini cya pratique. Bakabanza ibyo bita food production, aribyo bita gutegura, guteka muri rusange. Hanyuma buri munyeshuri wese yaza agatombora recipe imwe yonyine gusa, ibyo guteka ikintu kimwe cyonyine, akagisoza ajya mu gusavinga, mu guseriva, ibyo bitaga service, gukora mu kizamini. Niyo mpamvu ubu ngubu ko turi gukora, umunyeshuri araza umwe ntatombora, ahubwo ahabwa icyo bita integrated situation, aho ahabwa gutegurira umukiriya muri rusange ibyo aza gufata ku ifunguro ryose, aribyo biba birimo za menu, ibyo bita menu set, cyangwa se gutegura akurikije menu, agategurira umukiriya starters, main course na dessert, ku buryo umukiriya ashobora gufata iryo funguro ntagire ikibazo ku byerekeranye n'imirire, ibyo bita nutritional value. Twagira ngo mugire ubutumwa mugenera abanyeshuri bari mu bizamini bya leta, haba ari ukubamara ubwoba, ndetse n'ubutumwa mwagenera ababyeyi babo bakiri mu rugo. Ubutumwa bwiza ni uko umunyeshuri wese agomba kuza gukora ikizamini nta bwoba, azi ko ibyo yize aribyo bigiye kuza, amamodire akaba ariyo abazwaho, cyane cyane ko ibyo babazwa akenshi bakunda kubibazwa barabyize ndetse babiteguye neza, bakoze revision. Hanyuma ikindi ni uko ayo marisipi tubaha akenshi baba barayanyuzemo cyane, n'abarimu barayabasubiyemo, kandi urebye resipi nyinshi ziza ziteguwe ku buryo umunyeshuri aziyumvamo zidakomplitse cyane. Ariyo mpamvu bategura ko ayo masaha 3 kandi bagasoreza igihe, keretse niyo habaho kurenza minota, ariko ntabwo bashobora kurenza bakarara.
numva nta kibazo. Murakoze cyane. Ibigo bya Lycée de Ruhango Ikirezi na Emery TVET School biherereye mu Ruhango birabamenyesha ko bigifite imyanya mu mashami akurikira: Tonkome umwaka wa mbere wa kabiri n'uwa gatatu, Culinary Art level ya mbere ya gatatu ya kane n'iya gatanu, Tourism level ya gatatu ya kane n'iya gatanu, Food and Beverage Services level ya gatatu, Masonry level ya mbere ya gatatu ya kane n'iya gatanu, Auto Transmission and Control System Technology level ya mbere ya gatatu ya kane n'iya gatanu, Accounting level ya gatatu ya kane n'iya gatanu, Computer Application level ya gatatu, Tailoring level ya mbere n'iya gatatu, Hairdressing level ya mbere. Uwiyandikisha za ku ishuri yitwaje 5,000 n'indangamanota y'umwaka arangije. Ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri 0788366213 cyangwa se 0782235668. Mwanadusura no kuri website y'ishuri www.apejerwa.aca.rawa. Umurimo ukoze neza utuma batugirira icyizere.